Uhari. Nta mukobwa n'umwe mfite dukunda, nta n'uwo nshaka muri kano kanya. None se ikintu gituma uhora unyihunza ni igiki? Twumvikane Dana, mfite ubuzima nshaka kubaka, hari ahazaza mfite mu biganza ntashaka kuhatakara. Ehe, kubera iki rero udashaka yuko ubwo buzima ubwubaka turi kumwe? So washatse abandi mwubakana ukagenda nyine, sinzi impamvu uhora unyizirika, washatse ubundi buzima bwawe. Ariko reka nkubaze, ubwo wari uzi ko abo bakobwa wiruka inyuma nabo bafite abandi bandi bari kwiruka inyuma? Wakunze ugukunda nk'ukunda akunda abandi, kuki utajya wumva? Waretse nkiyizira Mu tukikundana. by'ukuri ntufite career ugomba kwitaho? Uri kwiga ubuganga, genda ubwige birangire, nibura uzashaka umugabo, ushaka umuntu mukundana, nyuma ubuzima bwawe bwose buri ku murongo. Reka, ngomba kwiga mfite n'ako gatima keza, mfite umuntu dukundana, motivation. Ese nziga mfite imishiha nta muntu mfite dukundana? Banza rero no kuntinza, sibyo?